u rwanda mu ikoranabuhanga kurikira ikiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga umenye ibikorwa bya minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo usobanukirwa ingamba ziriho zigamije guteza imbere ikoreshwa ry'ikoranabuhanga no guhanga ibishya ubone urubuga rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda ku cyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda u rwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo mu myaka mike ishize abanyarwanda bibuka basiragiraga mu nzego za leta cyane cyane iz'imirenge iz'uturere izishinzwe imisoro ubutaka n'ibindi basaba ibyangombwa cyangwa izindi serivisi zihatangirwa rimwe na rimwe bagatonda imirongo bagataha badahawe serivisi hakaba nubwo basanze utanga serivisi adahari kandi bahagaritse imirimo yabo ku bakorera impushya zo gutwara ibinyabiziga benshi bibuka imirongo batondaga bajya kwishyura amafaranga yo gukora ikizamini no gufata gitansi zemeza ko bishyuye uyu munsi ibi byose byabaye amateka kuko umuturage yicariwe mu rugo agakoresha telefone ye agasaba izi serivisi zose ndetse akanazishyura akoresheje telefone ye cyangwa se akiyambaza rwiyemezamirimo umwegereye utanga serivisi z'ikoranabuhanga akabimufashamo akagenda gusa agiye gufata icyangombwa cyangwa guhabwa indi serivisi yasabye iryo ni ikoranabuhanga ry'irembo rikomeje koroshya ubuzima bw'abanyarwanda ni naryo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro turareba urugendo rwakozwe ngo irembo ribe rigeze aho rihagaze uyu munsi turebe uko rikomeje korohereza abanyarwanda mu kubona serivisi tunarebe ingamba zihari zo gukomeza kurivugurura hagamijwe koroshya uko rikoreshwa kugira ngo buri munyarwanda agire ubushobozi bwo kwisabira serivisi akoresheje ikoranabuhanga abyikoreye ntawumufashije njye mwumva muri iki kiganiro ndihane rambere imuhire dutangire tuganira na bwana karema gorudoni ni umuyobozi w'ishami ry'ikoranabuhanga muri minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo aratubwira icyerekezo cy'igihugu mu kwinjiza serivisi zitangwa na leta mu ikoranabuhanga anatubwira urugendo rwakoze kugera uyu munsi aho serivisi hafi ya zose zitangwa na leta ziboneka hifashishijwe iri koranabuhanga ry'irembo iyi gahunda yo guteza imbere ikoranabuhanga ni gahunda ishingiye kuri gahunda ya guverinoma irambye yitwa national strategy for transformation by'umwihariko hari n'intego zihari aho korohereza serivisi uko abantu bishimiye serivisi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tugomba kuba tugeze ku kigero cya mirongo icyenda ku ijana ndetse na serivisi zo zitangwa cyane cyane za leta zose ku ijana ku ijana zikaba zitangwa mu buryo bw'ikoranabuhanga hari ibibazo byari bihari minsi yatambutse na hari naho bikira ubungubu aho abantu imirongo ikiri myinshi cyane ku mirenge aho abantu bakigenda ingendo ariko hari byinshi bimaze guhinduka abanyarwanda barabizi kudeklara imisoro gufata ibyangombwa byirangamo imerere ibyo byose ya mirongo yabaye amateka ibintu umuturage ashobora kwikorera kuri we ndetse hari naho tugeze hari serivisi ngubu ubunubu gushyirwamo imbaraga ko umuturage ashobora kuzisaba akazihabwa atavuye ahari amasaha makumyabiri n'ane aho yabashakiye hose abanyarwanda bamaze kubimenya ayo ufashe nka serivisi ya icyemezo cy'amavuko icyemezo cya mariage umwirondoro ibi byose ni ibyemezo kera byasabaga ko abaturage bajya ku mirenge bagatonda imirongo rimwe ntibagire amahirwe guhabwa izo serivisi ariko ikoranabuhanga ibyo bibazo byose byabaye amateka iyo gahunda irakomeje n'ubu ngubu hari izindi ziteganyijwe kuza urugero abantu bazi serivisi yo bita kuri muri konti cyangwa icyemezo cyemeza ko utafunzwe ni icyemezo nacyo cyagoraga abantu urebye imitangire ariko ubu ngubu ikigo gitanga kimaze gushyira ku isonga iyo serivisi ku buryo mu minsi iza nabyo umuntu azajya abisaba byaba ngombwa akishyura akoresheje uburyo bwose yaba afiteho amafaranga bw'ikoranabuhanga haba kuri mobayiro mane haba kuri Airtel mane haba cyangwa se ku mabanki atavuye aho akishyura ubu irembo rikoreshwa mu buryo bubiri umuntu ashobora gukoresha urubuga rwa interineti rw'irembo asaba serivisi aho ashobora kubona serivisi zigera kuri mirongo icyenda n'esheshatu cyangwa agakoresha telefone akanze imibare yagenwe agakurikiza amabwiriza aho ashobora kubona serivisi zigera kuri makumyabiri n'ebyiri bwana kayita ba celeste umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'irembo aradusobanurira birambuye imikorere y'irembo ubwo buryo rero bufasha abaturage gusaba serivisi ndetse n'abanyamahanga basaba serivisi za leta mu rwanda mu buryo bubiri ari abanyura kuri murandasi wa wa akadomo irembo akadomo gov akadomo rwa bakabonaho serivisi zigeze kuri mirongo 9 nesheshatu ari n'abandi banyura mu bundi buryo bworoshye bwa telefone aribwo buzwi nka ussd aho bakanda akanyenyeri icyenda zeru icyenda urwego bakabonaho serivisi zigeze hafi kuri makumyabiri n'ebyiri zoroheje bashobora gusaba kuri telefoni bakazishyurira nabo bakazibona nk'uko abandi bazibona ikoranabuhanga ryubatse ku buryo iyo umuturage ageze ku irembo akenshi bamusaba gushyiramo inimero y'indangamuntu iyo nimero rero yihujwe n'izindi nzego nk'urwego rw'indangamuntu ikareba imyirondoro ababyeyi aho yavukiye imyaka iyo amara kunyura aho ngaho noneho tukamenya umuntu uri gusaba serivisi n'indi akatambuka rero akayita asaba ibyo asaba ibyangombwa bitandukanye bikunze gusabwa wenda ibyemezo by'amavuko ibyemezo byo kutafunzwe icyo gihe iyo umaze kwegeranya amakuru yose bigendeye ku verifiya bagasuzuma ubusabe ubwo busabe buhita bukomeza bikajya ku rwego rutanga iyo serivisi urugero iyo usabye icyemezo cy'amavuko ku irembo twegeranya amakuru tukayareba muri tukayasuzuma muri nida intambwe ya kabiri ni ukubyohereza ku rwego rw'umurenge ari rwo rutanga icyemezo cy'amavuko urugero rundi ni icyemezo cyo kutafunzwe cyita cyoherezwa ku rwego rwubushinjacyaha gushinjacyaha rwemeza ibyo byangombwa abo nabo ku ruhande rwabo hari abakozi bashinzwe irangamirire ku mirenge abandi bakozi b'ubushinjacyaha urugero urundi natanze na bo binjiramo mu irembo ariko bo binjiramo kugira ngo bemeze ubusabe butandukanye abaturage bagiye basaba iyo bemeje rero umuturage abona ubutumwa bumubwira ko ubusabe bwe bwabonetse bumwe buza mu buryo bwa email ubundi busaba ko yegera rwego akabona gufata icyangombwa ni kuri iri koranabuhanga rikora byarafashije mu kugabanya ingendo ko mbere wajyaga ku rwego rutanga serivisi ukahicara ugategeza ko umuyobozi ushaka aboneka ukabaza amakuru ugasubirayo ukajya kwishyura kuri banki ukagaruka noneho ugategeza ko bagusinyira icyangombwa habaga ingendo zigezeho kuri enye cyangwa eshanu ubu ngubu byakabije ni urugendo rumwe gusa rwonyine rwo kujya gufata icyangombwa hari na serivisi zimwe na zimwe aho twakuye ingendo ku buryo serivisi wasabye iho usanga muri email yawe utavuye aho uri muri iki kiganiro twegereye bamwe mu banyarwanda mu bice bitandukanye by'igihugu kubabaza uko bakiriye iyi gahunda y'irembo nicyo yahinduye mu kubona serivisi za leta ugereranyije na mbere yuko ikoreshwa akamaro ni kenshi cyane ugendeye nko ku bacuruzi hari ukuntu byabaga bafite akazi kenshi kandi nanone kujya kwishyura nko imisoro kuri rwanda reveni ari ugutonde imirongo nk'urugero nkange hari igihe narebaga kujya kwicara kuri rwanda reveni kubabaga hari imirongo myinshi afata umunyonzi nka mu y'igihumbi akajya kwicarayo akajya kwicarayo akaza abinzaniye ariko ubu ubungubu umuntu aragenda nta minota myinshi aragenda akishyura ku irembo akagaruka akikorera imirimo ye wumva rero ko iki ari igikorwa cyiza batekerejeho kandi ku baturage bose ikindi nanone nko kudekarara ibintu uragenda bakabigukorera ku minota mike ubundi mbere umuntu yabanza kujya kwishyura kuri banka ukabona kuza kugera kwerekana nk'amaborudero ariko uragenda byose bakabigukorera kandi mu minota mike biradufasha cyane kuko mbere watondaga umurongo nko ku murenge ugiye kwaka ayindi cyangombwa runaka ubu ngubu nta gutunda umurongo uhita waka serivisi ukajya kwishyura bigahita birangira byihutisha gahunda ya leta irembo ndarishimira cyane kuko ariyo nk'igihe nyine waba ufashe urugendo ugiye kwaka serivisi ku murenge bikagutinza ariko ubu ngubu nyine kuvaho irembo ryaziye ubikora uri no mu rugo kubera ukoresha telefone yawe nyine uko izindi gahunda muri rusange ubwitabire bw'abaturage mu gusaba serivisi bakoresheje irembo buri ku kigero gishimishije kuko byibura buri munsi ku irembo hagera ubusabe busaga ibihumbi icumi bw'abashaka serivisi ziboneka ku irembo kugira ngo ibi bigerweho leta y'u rwanda mu gutangiza irembo yatekereje ku muturage wese utazagira ubushobozi bwo gukoresha telefone ye cyangwa kugera kuri interineti ku giti cye ngo yisabire serivisi cyane ko n'ikwirakwira rya telefone n'irya interineti byari bikiri ku kigero cyo hasi ni muri urwo rwego hifashishijwe ba rwiyemezamirimo abo dukunze kwita aba ejenti bafasha abaturage kubona serivisi z'irembo ku buryo uyu munsi hirya no hino mu gihugu hari abo ba rwiyemezamirimo bagera ku bihumbi bitatu na magana cyenda bafasha abaturage bakeneye serivisi ziboneka ku irembo ku rundi ruhande ariko leta yifuza ko buri muturage yagira ubushobozi byibura bwo kwisabira serivisi akoresheje telefone ye igendanwa ni muri urwo rwego abaturage hirya no hino mu gihugu bakomeje kwigishwa gukoresha telefone zabo za zisanzwe mu kwisabira serivisi mu bukangurambaga bwiswe byikorere bwana karema gordon arabisobanura hari gahunda twatangije abanyarwanda uh, benshi bamaze kuyimenya yitwa intore mu ikoranabuhanga aho dufata urubyiruko rwize bakamanuka bakajya mu baturage bakabigisha bakabigisha kubyikorera iyo uh, gahunda y'inture mu ikoranabuhanga iza cyane yunganira iki gikorwa cyo gukoresha ikoranabuhanga mu gutanga serivisi ku buryo mu by'ukuri igeze ku rugero rushimishije aho ejo wundi yatangiye muri mu bihumbi bibiri cumi na karindwi abaturage bamaze guhigurwa bamaze kurenga ibihumbi cumi na birindwi ariko ubungubu gahunda irambye n'uko turimo dufatanye n'inzego zose na minaloge minisante abantu bose bafite serivisi zitangirwa mu baturage bakamanuka kugira ngo ayo mahugurwa ubwo bumenyi butangwe ku baturage turagira ngo tubwira abanyarwanda ko gahunda ihari mu gukoresha ikoranabuhanga cyangwa serivisi z'irembo mu gutanga serivisi nuko umunyarwanda wari ari wese uko ameze icyiciro cy arimo ubushobozi afite ashobora kubyikorera iyo gahunda twayise byikorera umunyarwanda umuntu uwo ari we wese agashobora kuba yazisabira ni ukuvuga ngo umuntu ufite telefoni niyo kaba muri izo zina tuzi itwa karasharamye afite imibare ye akanda agashobora guhabwa izo serivisi n'ufite izi telefoni zihambaye zo twita simati foni cyangwa se mudasobwa nawe agashobora kuba yakwiha izo serivisi ubu bukangurambaga bwa byikorere bwatanze umusaruro udasanzwe ukurikije imibare igaragazwa n'irembo yo muri uku kwezi kwa gatatu gushize tubishyize mu buryo bw'imibare hari imibare ishimishije twagezeho muri uku kwezi kwa gatatu kwa bibiri na cumi n'icyenda n'ubu y'ubirebye imyaka ishize mirongo icyenda n'icyenda ku ijana banyuraga kuri ba rwiyamezanyua irembo rigitangira ariko uko turushaho gusobanura tubinyuje no muri iyi kampanyi yacu ya byikorere turi gushyiramo imbaraga tuyifatanyije n'inzego z'ibanze ari byo twabonye byahindutse mu kwezi kwa gatatu imibare ya nyuma dufite mukwezi kwa gatatu ibiri na cumi n'icyenda mirongo itanu na babiri ku ijana bisabiye serivisi mirongo ine nabarindwi n'ibice nibo banyuze kuri barwiye mezamirimo ni ikimenyetso cyiza cyagaragaye mu kwezi kwa gatatu ko yibura bwa mbere kuva twatangira irembo abisabira serivisi barushije umubare wabanyuze kuri barwiye mezamirimo hagamijwe gukomeza korohereza abaturage ubu irembo riri kuvugururwa ku buryo umuturage azajya ajya ku rubuga rw'irembo akoroherwa cyane no kurukoresha kubona amakuru yifuza ndetse no gusaba serivisi yifuza uku kuruvugurura kandi bizajyana n'uburyo amakuru y'abaturage anyura kuri urwo rubuga abikwa ku buryo umuturage azagera ubwo amakuru ye yose azaba abitse neza aho nk'urugero umuturage uzaba yarigeze gusaba icyemezo cy'amavuko akoresheje irembo rizajya rihita rikibika ku buryo nta rundi rwego rwa leta ruzongera kukimutuma kuko kizaba kigaragara muri sisiteme mu gusoza ikiganiro cyacu bwa na karema gorudoni umuyobozi w'ishami ry'ikoranabuhanga muri minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na inovasiyo arasaba abanyarwanda gutinyuka ikoranabuhanga bakarigira umuco ariko agasaba n'inzego n'ibigo bya leta gushyira serivisi zabo zose mu ikoranabuhanga kugira ngo bafashe leta mu ntego yayo yuko kugera mu mwaka wa bibiri na makumya serivisi zose za leta zizaba zisabwa hakoreshejwe ikoranabuhanga icyo twasaba abaturage ukugira ngo babyitabire babyitabire batinyuke ari imbaraga nyinshi zirmo zishyirwa mu gukora ubukangurambaga aho district bungu zafashe iya mbere kugenda z'ibikora buri kwezi iyo gahunda ya byikorere kugira ngo abaturage bashishikarizwe kubyikorera babimenye bigishwe ariko nanone icyo dusaba abaturage ni ukugira ngo nabo bagire iyo nyota yo gukoresha iri koranabuhanga batinyuke tumva ko hari undi rundi ugomba kubi gukorera ibyo ni ibintu bishoboka abantu batinyutse babigeraho ikindi ni ukujya ngo dusabe abatanga serivisi byaba ibigo bya leta baba bikorera imiryango umuntu wese ufite serivisi atanga agaha umuturage igihe kirageze ko bwa buryo bwo gusaba umuturage ngo aze akugane azi iwawe bumaze gucika ubu ngubu ugomba kuba amateka bwose abo bantu bari bafite ibyo bitekerezo turabakangurira ko bagomba gukoresha ikoranabuhanga bakaba basanga umuturage hari bagashyiraho izo serivisi zabo zikatangwa mu buryo bw'ikoranabuhanga bagashoboramo imari ku buryo umuturage atazongera kuruha aviwe mu rugo ajya kugana utanga serivisi kandi cyane cyane ari amafaranga aba amujyaniye reka mbashimiremwe mwese twabanye mu kiganiro u rwanda mu ikoranabuhanga cy'uyu munsi njye wakibagezagaho ndorane lamberi muhire tuzasubira ubutaha u rwanda mu ikoranabuhanga ni ikiganiro cya minisiteri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na Innovation.